Ati iyo umwijima unzengurutse, bimeze bite rero bantu banjye? Ati ijoro ryari rirerire kandi numvishe rikonje, bimeze bite? Ndangije ndeba mu kirere, mu rukundo rwawe niho nasanzwe mfitwe. Bimeze bite rero bantu banjye? Musenge. Ati Yesu ni wowe unkomeza, uranyobora ukanyuza no mu maga. Bimeze bite rero? Iyo nacitse intege uba uri kumwe nanjye. Bantu banjye, musenge. Ati ni wowe umpobera nkakomeza nkashyuha. Iyo umutima wanjye uremerewe, bimeze bite? Mu muhanda hasa nkaho bigoye. Ati nizera impuhwe zawe. Bimeze bite rero? Guhora ushishikazwa no kuba wamfurema. Bimeze bite rero bantu banjye? Musenge. Yesu ni wowe unkomeza. Bimeze bite? Uranyobora ukanyuza no mu muyaga. Iyo nacitse intege uba uri kumwe nanjye. Ati ni wowe umpobera nkakomeza nkashyuha. Bantu banjye, musenge uno mwaka. Bimeze bite? Ati ubwo gushidikanya narabitaye, nashize ubwoba. Bimeze bite rero? Strength I find my courage. Ati mu mbaraga zawe niho nkura umurava wanjye. Ati nsigaye ngendana ukwizera iminsi yose. Yesu ni wowe unkomeza. Ati uranyobora ukanyuza no mu muyaga. Bimeze bite? Iyo nacitse intege mba ndi kumwe nawe. With me, your embrace. Niho umpobera nkakomeza nkashyuha. Bimeze bite rero? Hagati y'ubushyuhe ndazamuka nkareba ejo. Bimeze bite? Ntabwo mba ndi njyenyine, tuba turi kumwe kandi nzakomeza ngende. Mu buntu bwawe niho nasanze imbaraga zanjye. Yesu ni wowe unkomeza. Yesu ni wowe unkomeza. Bimeze bite rero bantu banjye? Musenge uno mwaka mwo kwicara. Justin Bieber aba yatuzaniye indirimbo y'Imana.